ibyo wacu byo ntubimbaze kuko nakuriye mu kiraro ubwo urumva rero ushaka wanyu to kugasina oke ndabibona ubanza ari wona ryaga kuko niyo mpamvu wagwingiye ati muri wanya na yimbwedo ruko kameza Ariko se karagaho ko kari kugenda kameze nka kishwe nibibazo wakabaza nare Mbasha What Ikibazo cy'ambere nkubaza iki wagwingiye Okay merci beaucoup Nese sha kugiye garuka hano nkubaza Nongera kuzana kutugambo dusisereze ndeta nkujide Okay basura kana kiza Nari nshaka kubaza iwanyu ni Man ibyo wacu byo ntubimbaze kuko nakuriye mu kiraro ubwo urumva rero ushaka wanyu to kugasina Okay ndabibona Ubanza ari wona ryaga kuko niyo mpamvu wagwingiye Ati muri wanya na yimbwedo ruko kameze Kubameze nka kamara ikabyo utibigaruke ahubwo hari ugiye utancubije ko wagwingiye Se nyine na yimbwa se urabona umuntu harya simakora kugwingira kandi umuntu araguhoma wowe Yego mufundi wenzi kuba usanzwe bahomenze Kitewe n'imico yawe akakanye wahinduka inzu nkaguhoma jyana mu ngombwa nkagukotera wowe dore ko gitse Ubundi wanyu wabaye bakuru wagiye wiga ikinyabupfura Ubwo rero nawe uri kubona uri mu gakuru umwe uyu munsi ngo ntafite umuco None wumvishe ndahamagara nyoko ngaza wuntuze Niko Mwana wiburira nje nagutimbura da Usibye no kumutimbura nje natanda nimenera Iri kiman ibiyo Nubwo nawe umeze nk'igipropro mfasha dukoma umuntu Ayo wa mukinga ducutse uhagaze uri kumubiki So tumye agenda Ndarengana ahubwo no tumye agenda Ahubwo agiye uhagaze Ubundi sikukanuwe nk'igikeri usandari ngitumye agenda abantu ari cyo. Nakandagira ukaba nka capati, amabiyana yengiye kumumena akaba ari wowe nyamene. Ariko umwana wiburera numirwe, nsuzugurwe n'abana, nsuzugurwe n'abagore, ngiye kugukubita. Bro, nari ngiye kukumena amabiyi, ariko nsanza yawe arengana, reka tume nayo irizene. Uracyabyimbye se ngo tugukume. Ugize. Kibiramo ibyo waruvuze. Narimvuze ngo shikira aka gashati ka mukuru wawe ukamujyana nena nena akamutiye rwose